Nyemera mbanze nkubwire ngo nujya gukora uzakore ukoresha imbaraga zawe zose upushinge toward kabisa urebe ko wazagera ku musaruro, kubera yuko tujya dukora inzira y'urugendo rwo gukora kwacu ikaba ndende, ariko umusaruro wajya kuboneka ukaboneka utombotse cyangwa wihuse birenze uko twabitekerezaga. Reka twigarukire ku muhanzi uri kuzamuka neza, umwe mu bajene bari talented kandi bari blessed, Rio Lodi. Yagiye akora indirimbo nyinshi kabisa, akora amabanga araduhata atwuzuza amatwi, ariko abanyarwanda benshi twamwimye amatwi. Gusa byaje guhinduka ubwo yakoraga indirimbo Nisindiye. Nisindiye ni indirimbo yagiye ikundwa, ikorerwa ama challenge menshi atandukanye, kugeza ubwo Lodi ayikoranye na the biggest artist mu Rwanda, ayikoranye na Munyakazi kabisa. Ese iyi ndirimbo kuri Rio Lodi igiye kumuzamura apapu, igiye kumutumbagiza ave ku rwego ariho agere ku rundi rwego, cyangwa se ni bya bindi by'ubu ngubu? Gusa niba nawe ukeneye kumuteza imbere, wanyarukira kuri YouTube channel ya Bruce Melody Igitangaza ukareba iyi ndirimbo dushyigikira impano zacu hano iwacu mu Rwanda.